Jana waje shiturara. Cyana yimeze bitese. Rana Kraus. Cyangwa none nuraza gutuma nongera kurasaza. Umva mane bimure mane bimure kabisa. Eh mure mane na canye danje byatari. Eh sheri vuga gaki andi munsi akabati papa mfashe none yahita ntekama gatogo. Iyo operasiya nubwiye ahuze ndakakomanika. Nuko mure atabyaye umukobwa akabyari G ubu ndabona ari kwimanukira. Uhalaye. Ndakabimbona nari sibito. Warido umwana umushiti wese nari kumubinda. Yesu we. Aho kwigira gutyo nsije nabo jya kumureba. Cyangwa bikoroga mu bitekerezo kiryo. Dore ko abakobwa abahungu barari wese bwasanga mwe abakobwa musige muri ara China. Iye yo kangayise ko twese tumusiyo. Ye muhungu wese tumenyanye. Do ahita pfa none. Kubanza ndi gufasha imana gusarura kazi. Yara none ngiye gusubwa n'urupfu. Aho ubwiriwanye baza gukurikira. Bagende bagure pièce de change. Kuko no murugiye muri controle technique. So the man in the finale. So I never call it, you call it man. I can't give a rubber mesh of Babu, but I gave him a cake at Sikora. Shawanda, I shall queen and say, well, yes, away. I'm going to go to the house. Zaba wasuye ni SMS cyangwa uzaba wasuye n'uruhinja utambaye pampegis. Yes we. Bashaka kingizwa wakabunu. Bundi babyita jigijige mu gishirwa. Ahubwo nuko mushobora kuzanyuka nk'intwari yabuye. Ndakabura umuryo gwanguriye ngufu. Njya nibaza nimba utekereza nk'inkoko kandi nayo irya amagi. Kandi nabushobora kubutekereza nk'igihoro. Nge ndi kwibaza urwo rutwe rumeze nk'amande eshatu. Davis yaririmbye. Reka bazarutobore misasu. Hariko mikivumvura uva Babiloni ndagaswe uri na zarya umwana wa afande mpe ngicyamamare wese kuzapfira muri mukubita umwicaje gushopping imbere meza gasenda abantu uri kuko tugamba subundi urashaka gasenda kiki nubundi kuri bupfa nako ngo hashye reka nigire mu migina aho urebe ko iki cyaka cyazashirira ku kiriyo cyawe wenda ndamari nukira icyamamare wenda n'umwana wanjye azavukana imbeti iki kintu si gisazira Kumundi wagisha inama ko ibintu nazabipfiramo. Kaze nshaka kuryo ngisha inama. Hello? Muri rumutima. Nashaka kugisha inama. Umwana wa afande arashaka kuza kundi ariko ndikwibaza nimanukire cyambere Yesu we kujya ngo mugire inama mpitemo kuza kwitwa imihini cyangwa mpitemo kuza kwicwa n'ubushyuhe reka njye nemanuka ariko umva satani aranyakira ejo bundi vuba ngaho I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.
ariko nkawe ushaka bodyguard nkandesha mwaje mumenye imifuka yanyu nza ngahe kandi nuko nani beshye nese sharaje nze kukurinda babantu uhora wambura karyamye nda gusa wongeye kunga gucyo nene tankwambura ubuzima uko kwambura na serwakira ubwo ngiye gukura kuri se rupfumana ngiye ngwe nje kumfasha yikumurukiye ku mwana wa fande ahubwo tugende kagende kuruye I'm going to go to the house. Ndaye niba nta mavubu yaritsema gutera gutekereza amacure. Hanye n'ugivuga make Babylon. Nta kibazo. Ngaho gende nsigira n'ufunguzo. Reko n'urujya kwica imbwaroize bamazuru. Alo? Arushiri ugeze hehe? Uhetse njye gukuru wite nkaza n'ikatepere gukuru. I'm going to go to the next one. Sheri nta no kunyakira koko. Mwakira ikize tugende kwakira ibikari. Ndaya mbaya. I'm going to go to the comedy. I'm going to go to the man. Ah,
Cyenge imona ruka cyane ubanza nkwita. Emara nko kwatabaye mwana wo munga kava mu isi kuko adakoze ibintu kuko nanjye wamfashije. Kuko wamfashije mani kuri Claudine ukamfashe kuri inde. Mani simba tere kuko wamfashije. Hey! Alo? Ngwari wariye wari wa chapati urya n'amagi urya n'inoza n'ibishyimbo.